dusenga Imana tuyishimira ubundi tubone kuganira. Mwami Yesu ndagushimiye kuko ari wowe waturinze, uduhaye akanya keza ko kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe, bityo rero ufashe buri muntu wese uzumvira ijambo ryawe rizamufashe rizamukomeze. Ndagushimiye ko ugiye kunshyigikira ukabana nanjye ukabana n'abazabyumva. Urakoze ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen. Noneho rero nshimiye Imana kuko tugiriye neza ikabiduhaye aka kanya ko kuganira ku ijambo ryayo. Reka rero natinze dusome ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cyawo cya 12, murongo waho wa mbere kugeza kwa 11. Natinze rero reka tuganire ku ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice ni cya 12, duhere ku murongo waho wa 6 kugera ku wa 11. Dusome. Herode araye ari umusohore iryo joro, Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu 2. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagarara aho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati, byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati, kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati, wifubike umwitero wawe umurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabikingurira ubwarwo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika amusigaho. Petero agaba umutima aribwira ati, noneho menye by'ukuri yuko Umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herode, ikankiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwategerezaga byose. Imana ishimwe. Yesu ashimwe bene data. Noneho icyigisho dukura muri aya magambo tumaze gusoma kiragira kiti, imbaraga z'Imana mu gutabara. Bene data, imbaraga z'Imana mu gutabara. Mu by'ukuri nubwo ari imbaraga zaba ziri kukurwanya nk'uku kwa Petero, menya yuko nta kirusha umuremyi wawe imbaraga. Uyu Petero bari bamufashe biremera. Petero bari bamushyizeho iminyururu barayimubohesha biremera. Imana ijya yemera ko ibyo byose bikurwanya biza bikakugeraho, ariko ndababwira imbaraga z'Imana zakuye iminyururu kuri Petero. Imana yacu ishimwe. Petero ngo yari ameze ate? Ngo Petero asinziriye, ngo yari asinziriye hagati y'abasirikare nk'uko tubisomye hano mu ijambo ry'Imana. Twibuke ko Petero yari arinzwe n'itsinda rigizwe n'abasirikare 4 nk'uko tubisanga hariya muri iki gice twasomye cya 12 mu byakozwe n'intumwa, ku murongo waho wa mbere. Yari arinzwe n'itsinda ry'abasirikare 4. Namwe mwumva izo mbaraga, ariko ndababwira imbaraga z'Imana. Nubwo bimeze gutyo, hari Imana ifite imbaraga izo kugukiza ibijya bigutera, ibijya bikurwanya. Imana yacu ishimwe. Yesu ashimwe. Noneho rero Imana hano yohereje marayika wayo umwe gusa, aramubohora. Ingabo za Herode ntizirakamenya ibyabaye. Ingabo za Herode ntizamenye ibyabaye ngo marayika yamukomye mu mbavu, akoma Petero mu mbavu, aragenda ngo ndetse n'urugi rurabikingurira ubwarwo, ndetse n'iminyururu yari yamuvuye ku maboko. Nawe umbwire ngo abo barinzi bari barinze Petero, ko yari ari hagati yabo. Urumva ndababwira imbaraga bene data, umva aya magambo. Nubwo waterwa n'umwanzi, nubwo hari biguhaguruke, nubwo yaba ari indwara, nubwo byaba ari biteye ubwoba kuri wowe, ariko ujye umenya ngo hari imbaraga ziri hejuru y'ibyo byose. Imbaraga z'Imana zatabaye Petero, nawe zizagutabara. Imana ishimwe. Yesu ashimwe. Ngo Petero yari aboheshejwe iminyururu 2.
nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga, iminyururu imuva ku maboko iragwa. Nawe ndakwifuriza mwene data, wowe ufite ibikugoye, wa musore we, wa mugabo we, wa mukobwa we, wa mubyeyi uri we wese naho uri hose, menya ko hari Imana ishobora kohereza marayika wayo agakuraho ibyo bikumereye nk'iminyururu, akagukiza ibyo bikuboshye, akagukiza ibyo bikurushya. Dore ko umwami Yesu yavuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura. Imana yacu ishimwe. Ndababwira iri jambo ry'Imana tuganiraho riragira riti imbaraga z'Imana mu gutabara. Imana ifite imbaraga zo gutabara, imbaraga z'Imana mu gutabara bene data. Ariko rero Imana ntiyahindutse. Uko yari iri kiriya gihe cya Petero n'ubu ni kwiri. Ariko se ukurikije Petero uko yitwaraga, nayo witwara nk'uko Imana ishaka ku buryo uri bubone ubutabazi bwayo. Hano Petero ibuka urugero yari ariho, ibuka imishyikirano yari afitanye n'Imana, nawe ibuka imbaraga zamurwanyaga, umva ukuntu yari yaboheshejwe iminyururu. Ariko kugira ngo Imana yohereze marayika wayo gutabara Petero, yabanaga neza n'Imana. Petero yari yarumviye umwami Yesu Kristo, Petero yari yagendanye na Yesu. Nuko nawe reba uko ugendana na Yesu, reba imishyikirano ugirana n'Imana, maze nawe uyigirire icyizere kuko ntabwo yigeze ihinduka. Imana iratabara. Niba uzi ko rero hari icyo Imana ikugaya utaragikuraho, ntuzishuke ngo uzabona ubutabazi bwayo. Ubundi se wowe muntu w'Imana ufite ikintu upfa na mugenzi wawe, mbere yo kugira icyo ujya kumwaka, mbere yuko ujya kumusaba ubufasha, ntiwabanza ukiyuzuza nawe? Utariyuzuza nawe mbese watinyuka? Ahangaha rero imbaraga z'Imana mu gutabara zitabara umuntu bitewe n'imishyikirano n'ubucuti afitanye n'Imana, maze Imana ikamutabara ikamuneshereza. Reka twongere turebe urugero rw'ijambo ry'Imana tugiye gusanga hano mu Byakozwe n'Intumwa. N'ubundi ni igice cya 16, turigira imbere ho hato, dusome umurongo wa 26 n'uwa 27. Dusome. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Uwo murinzi arakanguka, abonye inzugi z'inzu z'imbohe zikingutse, agira ngo imbohe zacitse, akura inkota ye. Imana itugirire neza. Hano rero bene data, ni Paulo na Sila batabawe n'Imana. Inzugi, uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Paulo na Sila mu gicuku, ubwo bari bakubiswe bagafungwa bakaboheshwa iminyururu yarinze kudohoka, ngo barasenze bararirimba, ngo maze inzugi z'iyo gereza zirakinguka, maze iminyururu iradohoka ibakurwaho. Ese urumva ari uyu murinzi wigeze ababohora? Ese urumva ari umurinzi wa gereza aho bakinguriye? Reka da, ngahubwo se byagenze gute? Dusanzira ijambo ry'Imana ritugaragarije ngo yuko uwo murinzi ngo yakangutse, ngabonye inzugi z'inzu y'imbohe zikingutse, agira ngo imbohe zacitse, akura inkota. Bene data, imbaraga z'Imana zakoze n'umurinzi asinziriye atamenye ibyabaye, zirakora zigakora bucece. Wowe usabwa kuba maso, ukizera Imana, ukiringira Imana. Ndababwira imbaraga z'Imana mu gutabara. Imana ishimwe uko Imana yatabaye Paulo na Sila mu nzu y'imbohe, ngo iminyururu ikadohoka. Imana ishimwe nawe ibikuboshye, ibikurwanya, byaba uburwayi, byaba ari intambara, byaba ari ibigeragezo, byaba ari ibikurushya by'uburyo bwinshi, wowe wizera umwami Yesu Kristo, nawe azagutabara. Urugero nanone tubona kuntu imbaraga z'Imana mu gutabara zagiye zitabara abantu bayo, tubona yuko umugaragu w'Imana Daniel ngo byagenze gute. Baramufashe bamujugunya mu rwobo rw'intare zashonjeshejwe.
twumvikane, ntabwo bamujugunye mu rwobo rurimo intama cyangwa ihene, ahubwo ni intare zashonjeshejwe. Ariko nubwo bimeze gutyo, hari Imana ifite imbaraga yafunze intare iminwa, ntizatinyuka kurya Daniyeli. Si uko zitari zishonje, ahubwo ni imbaraga z'Imana ku bantu bayo zibatabara, nizo nababwiraga nk'uko zatabaye ugaragu w'Imana Daniyeli. Twibuka ko Yesu ashimwe, Meshake, Saduraka na Abedinego ngo barabagambaniye. Imbaraga z'umwanzi zishobora kukurwanya zikaguhagurukira, ishyari rigahaguruka, bakurwanya bakaba benshi, ibyo byose bikaza bikwikubitaho. Ariko Meshake, Saduraka na Abedinego ngo bagira ishyari, ngo bababwira bati nimutubararira ikigirwamana murajugunywa mu itanura, bakabajugunyamo bababoshye. Ariko Imana iragenda ituma itanura ritabatwika, ibyo bari bababohesheje byose biracagagurika, nuko bava mu bemye, ntacyo umuriro nta kitanura ryabatwaye, kuko bari biringiye Imana. Hari Imana ifite imbaraga zitabara bene data, kandi Imana yatabaye Yosefu mu Egiputa ubwo bari bamubeshye agafungwa. Ariko aho ngaho ntibamuciye igihanga, ahubwo Imana yaramutabaye kuko yasanze abeshyerwa akiranuka, ari umukozi w'Imana, yaranze gukora ibyangwa n'Uwiteka. Nyirabuja ubwo yamubwiraga ati rero, ati wowe ngwino turyamana, akiyangira. Ariko Imana yararebaga ikavuga ati uri umuntu wanjye, nzagutabara. Imana imukura muri gereza, ahinduka umutware w'iburi gihugu cya Egiputa. Izo ni Imana, ni imbaraga z'Imana, izo ni imbaraga z'Imana nababwiraga, ubutabazi bw'Imana. Imana yatabaye Yosefu, Imana yatabaye Abisirayeli ngo ku nyanja itukura yageze icamo inzira, bambukana amaguru. Imana yarabatabaye, ndetse no mu gihe cy'umwami Hezekiya ngo hari ingabo zari zimuteye, ndetse uwo mwami ngo yari yazanye igitero cy'ingabo nyinshi, ngo bageraga ku 185. Imana yohereza marayika wayo, abasirikare ngo umwami akangutse mu gitondo asanga bose bapfuye, ngo yagasubiriwe umwami w'i Babuloni. Garangije agezeyo ngo abahungu be yibyariye bamwicisha inkota, kubera imbaraga z'Imana zitabara abantu bayo, kubera ko Hezekiya yari yiringiye ubutabazi bw'Imana. Nawe igihe ureba hirya no hino ukabona nta butabazi, jya umenya ko Uwiteka umuremyi wawe akubereye maso ko yagutabara. Nababwiraga imbaraga z'Imana mu gutabara. Ngana ku musozo rero, dore icyo twakora. Niba uzi ko uri inshuti y'Imana, mwene data, reba icyo wakora. Reka rero dusome iri jambo ry'Imana tugiye gusorezaho, tugiye gusanga muri Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cyaho ni iki ngiki cya 41 n'umurongo waho w'10, ubundi dusoze. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza kuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye Imana yacu ishimwe. Mwene data, umvise aya magambo tuganiriye. Ijambo ry'Imana hano riraguhumuriza. Igihe ukorera Imana, igihe uri inshuti y'Imana, igihe wiringiye Imana, igihe wizeye Imana, ijambo ry'Imana ritubwiye hano muri Yesaya ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Imana nubwo baba bagize intege nkeya, ntuzacogore wibaza yuko iri kure yawe. Imana ntiri kure y'umuntu wese. Ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Reba bimwe bijya bigutinyisha, menya yuko bitari hejuru y'ubushobozi bw'Imana. Menya yuko ibyo ngibyo bitari biri munsi yo gukomera Imana. Nta kintu kinanira Imana. Uko Imana yatabaye ba Daniyeli, uko Imana yagiye itabara abera bayo, niko nawe izagutabara kandi iraguhumuriza mu ijambo ryayo. Ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ngo ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Hari ibijya biza umwe Satani akabihagurutsa n'ubundi ashaka ko bikwihebesha. Buriya ba Yosefu babaga babafunze, Satani yashaka kubihebesha. Uriya umugaragu w'Imana Daniyeli bamujugunyaga mu rwobo bamukangisha, Satani yabaga biri inyuma ashaka kumwihebesha. Ariko ijambo ry'Imana riraduhumuriza ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Wowe upfa gusa ukareba ngo ese koko iyi ni Imana yanjye izantabara uko yatabaye ba Daniyeli, nanjye ni Imana yanjye yantabara. Wowe uragomba gusaba kureba yuko mufitanye umushyikirano, mufitanye ubumwe n'Imana, kuko ndi Imana yawe.
Imana rero uyu muntu ibereye Imana, uyu mwana w'Imana, uyu muntu w'Imana iramusezeranya, hari icyo yamusezeranije, hari ikimusezeranya ngo nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko k'uburyo, ariko gukiranuka kwanjye Imana ishimwe. None se nawe ntabwo wakwifuza gukomezwa n'Imana? Nzajya ngukomeza. Mwene data, ndakwifuriza nawe gukomezwa n'Imana. Wewe watentebutse, wewe wacogoye, waba ufite ibiguteye ubwoba, ndakwifuriza gukomezwa n'Imana. Ngo ni koko nzajya ngutabara. Umuntu Imana isezeranya gutabara ni muntu ki? Nawe uri mu bantu Imana igiye gutabara muri iyi minsi ya none, muri iki gihe turimo kigoye, muri iyi si ya none. Ariko uyu muntu Imana imuhaye amasezerano meza, uyu muntu uri maso yiringiye uyizera, ngo ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye Imana ishimwe. Imana rero nanjye yarantabaye, nawe yagutabara. Igihe nakubitishwaga inkuba ntizankubise, igihe imbaraga z'umwanzi Satani zazaga zindwanya, zikaza mu buryo bw'amahuku, mu nzoka, hose ntacyo byantwaye. Ndacyariho, ndacyahumeka, nta kindi cyandengeye, nta wundi mutabazi, nta muvandimwe, nta nshuti, nta muntu runaka, ndetse nta n'ikindi kindi usibye Imana yonyine niringiye. Imana yandinze muri ibyo byose. Imana yarinze mugaragu wayo Dawidi intare n'idubu, nanjye niyo yandinze, nawe yakurinda. Imana ishimwe. Nababwiraga ku ijambo ry'Imana ryari rifite insanganyamatsiko igira ngo imbaraga z'Imana mu gutabara. Imana itabara abantu bayo. Ndashoje. Nakwingingaga rero wowe wumva hari aho wacogoye, wari ufite ibiguteye ubwoba, wumvaga yenda se waranamutse, waragize intege nkeya, wongera wizere umwami Yesu. Aho wagize intege nke kandi wongera uce bugufi mu mutima wawe, usaba umwami Yesu akubabarire, yongere akogesha amaraso ye, yongere ajya gukomeza, yongere ajya gutabara, kandi akuramiza ukuboko kwe k'uburyo, ariko gukiranuka kwe Imana ishimwe. Rero ni ugize icyifuzo cyangwa ikindi wambaza, nimero yanjye ni 0784 33 44 43, 0784 33 44 43. Nari mwene so Evangeliste Yakaremye Salvatore. Mwakire neza ijambo ry'Imana.